Nahaganisa Sabasamanwa zo kuri wa gatanu no mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya mu kagari Kanzove ubwo imodoka yo mu bwoko bwa picnic ifite ibirango bya RA 170 isaya yaturukaga ku musozi wa Shyorongi igenda ivuza amahoni bikaza kurangira igonze bamwe mu banyonzi bari baraho ndetse n'abaturage bari baraho nk'uko bamwe mu babonye impanuka babidutangarije. Turi hano ku kiraro, imodoka iturutse i Shyorongi ivuza amahoni, ubwo abantu bose bava mu nzira igenda isakuma abibonye bose. Ubwo ngubu ni bwo gupfa, uriya arapfuye, abandi banyonzi batatu barakomeretse, upfuye nawe n'umunyonzi. Ubwo iraza injano abwo nuko igize ino kamyo. Iyi kamyo niyo yitangiriye, naho ubundi abana baje kumenya bapfuye n'umwe n'umunyonzi. Ukurikije ko ino mpanuka rero ibaye, umushoferi aturutse ruguru Shyorongi impanuka yiruka cyane. Mu kumanuka yirukanka yari ku mahoni menshi, ariko yasanze abantu mu nzira benshi, gongamo abanyonzi. Babiri muri bo mbonye bakomeretse, undi umwe muri bo yahise apfa, niko kuzihura n'imodoka ivuye Nyabyondo irayigonga yigonze yinjira mu nzu mo hariya. Ntituramenya niba mu nzu hari umuntu urimo wabakomeretse, kuko harimo abantu baregeze nko muri bane cyangwa batatu bakoreramo mu modoka. Hari harimo abantu ni nka barindwa, hari mu modoka harimo batanu. Nabo na batatu yagonye mu muhanda, hari n'undi yagonze utagize cyaba haragonye. Yirukaga cyane ibeni ni yibereye igitambo ni yihagaritse. Umushoferi wa yariye kuri ubu. Umushoferi wa picnic yicaye kuri karakabari ko hepfo kwa gakunze. Imodoka imanutse hariya hejuru i Shyorongi. Ebe kubise umunyonzi hariya ruguru. Ikubise umunyonzi rero irazi kubita n'uyu nguyu irakomeza ikata. Abo majije kumenyamo njyewe abikubise bane. Nabimajije gukubita. Bakomeza bagaragaza ko ikijyanye n'ubutabazi butigeze buzira igihe, ndetse bakagaragaza ko igishobora kuba cyateye impanuka iyi modoka ishobora kuba yacitse feri, maze bikaza kurangira uyu mushoferi afashe icyemezo cyo kwishora mu baturage bari bari hafi aho ngaho. Ntabwo avuga ngo washyiramo umupolisi mu muhanda, kuko n'ubundi yacitse feri nta kintu byamara. Gusa ni ugukangurira abashoferi imodoka zabo bakazikoresha zikajya muri kontorore bakazishyira mu muhanda ari nzima. Numva nta kindi kintu nashyira. Urebye imodoka kuba yaza yirukanka bishobora kuba ari ikibazo cy'umuriro, wenda bashobora kuba bahezeyo ukandagiye ugaherayo, kaba ferise yacitse, ntabwo wamenya ngo ni impamvu yiyi. Gusa ariko umuhanda wacu bitewe n'uburyo cyuteyemo, hari nino kona ruguru iyo akasagaruka ahabareba ni hano. Niyo mpamvu kuza yirukanka ari akaza agahitira aha ngaha agahura n'amamodoka akayagongera hano, niho hamworohera gukatira. Ariko iyo ahageze izi nanone hano haba imbogamizi nyinshi z'abantu baturutse hirya no hino baba bari kuhatambukira, niko kuza akagonga abantu akabica akabamara. Oya, nanone ntabwo byagakwiye kuba ari biriya nkubu akabaye bazanye imodoka akahita bakura aha ngaha hakiri kare. Ntabwo umuntu agakwiye kunyagirwa ku muhanda, ntabwo byaba byiza, ntabwo ari byiza. Nabo nibagerageze bashaka uburyo kibahindura imikorere mu bigendanye n'ubutabazi bwihuta bw'ibanze. Ariko hari abandi baryamye ku muhanda bakomeretse, nta bari babo n'ubutabazi bw'ibanze. Nicyo tubaje kubona, wenda turi kubona bitewe n'umuvuduko cya kabiri kuba imodoka wenda ibuze feri, hakagombye kujya habanza kureba kontrol y'imodoka cyane cyangwa ikinyabiziga waje kugenda. Urabona hano metero bibayemo n'uburyo arimaze gukata, ntabwo yakagombye kubimaza abantu n'ubu buryo. Ni nk'ikibazo cy'imodoka tutapfa kumenya, ariko bagombye kujya babanza bakareba cyane bakabyitaho kugira ngo babone uburyo bwo gushyira ikinyabiziga. Ni mu gihe ubwo twateguraga iyi nkuru hari hatari hamenyekana umubare w'abahitanywe n'iyi mpanuka ndetse n'abakomerekejwe nayo. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Iyi niyo ruhurura yasanzwemo uyu mukecuru Nyiramata Madansira w'imyaka 76 y'amavuko, aho bamwe mu bamubonye yaguye muri iyi ruhurura bavuga ko ngo yaragiye kugaburira inkoko, dore ko yaratuye muri runo rugo rufatanye neza n'iyi ruhurura yamazi ngo agahita atsikira akagwa mu bwo agahita atakariza ubuzima. Bamwe mu baje gukuramo umurambo wa nyakwigendera muri iyi ruhurura yamazi bashimangira ko yaza gutabarwa bwangu atari kwatakariza ubuzima. Njyeranemo ndakaraba hari hirya iriya urabona ko mfite n'icyogesho n'inuzi none ndaje noneho sinzi ukuntu ndimo ndakaraba mvuga ati ngiye gusenga nje none ndaje nsanga numva umudamu anje arimo avuze induru ndavuga ati kanjye kureba ngiye kwasanga abakozi bahari hakuyamo n'abirukanse nyaho n'umutipe kwa turi kumwanga twatwinjiyemo amazi abamufasha umukecuru abamukuyemo gutyo tumuzamuye atarerembura dusanga birarangiye. Twasanze umutwe wari ucumbitsemo urimo mu mazi niyo atabaga kare ntakirere kuba nge nsanze nari ndi hari haruguru mbona abantu bari aha nganza kureba
nsanga umukecuru aryamyemo hariya n'abaganga nyine bamuterura ntabe nde nabone yapfuye yapfuye ewe nsanze abantu bashungereye umukecuru yari ari muri amazi abaganga baraza bamukuramo basanga bapfuye bahise bamujyana kwa muganga aranyereye hariya muri rashitingi iri hariya ngahitagwamo muri aya mazi n'impanuka aranyereye Aba baturage bakomeza bavuga ko uyu abaye umuturage wa karindwi utakarije ubuzima muri iyi ruhurura ya mazi ngo mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ndetse n'umujyi wa Kigali batahwemye kubizeza ko iyi ruhurura igiye kubakirwa ngo ariko imyaka igashindi gataha nta gikozwe aricyo baheraho batabaza bagavuga ko mu gihe iyi ruhurura itari yakubakwa bibaye byiza abayituriye bakwimurwa mu rwego rwo gusigasira ubuzima bwabo bavugije induru dusohoka mu nzu tuje dusanga umukecuru ari kunywa amazi ariko ari gucubirangira cuburuka bahita bamukuramo yaramazemo iminota myinshi batinye nabo kujya kumutabara ariko icyifuzo ngewe mfite nk'ubu dutaha nijoro iyo tuvuye mu kazi natwe dushobora kuzahagirira ikibazo ubwo icyifuzo twumva dufite ni uko batwubakira kino kiraro ano mazi nyine abantu ntibakajye bayagwamo icyo cyifuzo dufite natwe dufite impungenge yuko natwe twazagiramo n'ikibazo cyangwa bakajya banahategera natwe bakatunagamo tuba twifite natwe ikibazo kuko dutaha nijoro ni benshi bahaguye oya wa karindwi ni wa karindwi kuko bwa mbere haguyemo akana turasaba ubuyobozi rwose ko buturengere nanjye dore nari ntuye hano haguyemo umuhungu w'umusore ni nk'umuntu wa karindwi umaze kugwamo hariya ku kiraro hano abana ni imbobo zamugushijemo dusanire iyi ruhurura rwose ni ukuri kuko iri hagati mu baturage yegereye ikigo cy'amashuri ubaze ibyo rero hera Nyabugogo uzamuke Nyamirambo kuva Nyabugogo abantu bituramo kugera kwa mutwe niho abantu bagoma iyi ruhurura imaze iminsi yarasenyutse sinibaza n'abayobozi impamvu batayitaho kuko imaze igihe kinini yarasenyutse abantu baragwamo nanjye nari ntuye hariya hari n'igihe imvura yagwaga amazi akuzura agasenya amazu ni nayo mpamvu ngiye nahimutse ahubwo kugira ngo basane cyangwa bahakure baraza bakirukana abantu ngo nimugende mudongo dore ubuse wabonye ibihumbi icumi mupanga wabonye ibihumbi icumi bikodesha ikibazo n'icy'abayobozi nta kindi ibibazo bakorera uhurura bareke kwirukana abantu ubuse yari kuri sitasiyo ko wayikoze ubu ntimeze neza gusa bo iyo bakishije bino bintu by'amabuye imvura iraza ikabikubita ariko nk'iyo kuri sitasiyo bakoze bayikoresheje ferabeto na beto urumva ntaho izagera hamwe baranakabumba bakagira neza si nk'iki bagiye guha abantu batazi no kubaka ngo nibubaka kurya amafaranga gusa bashyira mu mufuka wabo nimba bafite n'ikibazo cy'amafaranga baza bakajya mu baturage tukishyira hamwe bagagira amafaranga bashyira umuturage atanga ariko tukabungabunga ubuzima bw'abantu bwo kugira ngo bapfire tubura abantu gahoro gahoro buba ari uburangazi ni ukuri badufashe batwiteho bakora mu kigega amafaranga baba batanga y'umutekano y'ibishingwe ibiki byose ayo yose yabikora natwe tukagira ayo dushyiraho ariko abantu bakagira ubuzima banagaragaza impungenge z'abana bato badahwema gukinira kuri iyi ruhurura ko leta itagize icyo ikora abazatakariza ubuzima muri iyi ruhurura ya mazi bazaba benshi gusa ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ntibwahwemye kugaragaza ko hari inyigo zakozwe zirimo kwimura abaturiye ruhurura ya mazi ikaba yakubakwa nubwo iyi gahunda yagiye biguru ntege hakibaza ikizakorwa kugira ngo aba baturage batabarwe bikakuyobera BTN TV kuri ruhurura ya mazi igabanya umurenge wa Kimisagara n'umurenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi kandi abagenera akuye hamwe mudateganya wa wundi ushyize icyizere cye kuri Allah amenye ko Allah ahagije kuri we mu kuri Allah ni we uzuzuza amasezerano yiwe ni bamwe mu baturage batishoboye batuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kigarama bashyikirijwe ubufasha n'abasiramu bo mu bwoko bw'abahomedija nk'uko bamwe mu bashyikirijwe ubu bufasha bavuze icyo buje kubamarira
ni ibintu bya nshimishije kuko mu buzima busanzwe ntago umuntu aba yishoboje kuri buri kimwe cyose biba bitwereka urukundo nyine ko hari abantu bagira urukundo bakaba babasha gufasha bagenzi babo bitewe n'uburyo bifite nabo bidusigira ko ari nk'inyigisho kubera yuko hariho nk'umuntu utazi yabona ishimwe akakira karekera ariko iyo umuntu aje akavuga ati ndashaka kugutera inkunga ukamu akayigutera nyina akaguha inkunga nawe bisaba yuko ububonye inyigisho yuko nawe iyo ufite icyo urushije mugenzi wawe nawe uramwakira nyina ukamutera inkunga nkuko nawe wayitewe n'ugusumba nawe usumba ugomba nawe kumwakira ukamuha icyuma urushije ibi bintu bigiye kungirira akamaro n'abana nk'ubu amashuri yaratangiye utwo umuntu yari yarizigamye yaduha abanyeshuri asigariraho ngaho none baratwunganiye baratunze ubuzima mbega ku buryo bashubije aho byaba abanyeshuri byavuye uhagarariye aba bayisilamu b'abahomedia mu Rwanda ari we Gahamire Adamu nawe yagize icyo avuga ndagira ngo mbabwire uburyo idutegeka mu kuntu dutegeka mu buryo bwo kubaha igihugu iratubwira ngo yemwe abizera mwubahe Allah Imana n'intumwa yayo na bamwe bari mu buyobozi muri aya irakomeza cyangwa umurango urakomeza ariko ndagira ngo babwire mbanze ntere kuri iki cyo kubaha nuko Isilamu itegeka mbere kubaha Imana kuko niyishoboye byose ikubaha ikadutegeka kubaha intumwa yayo iyo mvuze intumwa yayo twebwe muri Qur'an twubaha n'intumwa zayibanjirije ngo ndavuga intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam ariko Qur'an itegeka kubaha intumwa zose zabayeho kwisi hanyuma ikanatubwira ko intumwa zose zabayeho kwisi burya bari abayisilamu ubundi igisobanuro cya isilamu ni umuntu ukunda amahoro agatanga amahoro ni umuntu wubaha kandi akitonda uwari uhagarariye ubuyobozi bw'umurenge wa Kigarama nawe yavuze ko ubu bufasha buhawe aba baturage buje bukenewe ndetse anagaruka no ku bindi bikorwa ubuyobozi bugenda bufashwamo n'aba bayisilamu b'abahomedia mu Rwanda nitwa Muriyebwa Jean d'Arc ndi umukozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu murenge wa Kigarama ariko ubu nkaba ndi n'umuyobozi ucungabikorwa w'umusigire mu murenge wa Kigarama kuko umuyobozi ari mu kiruhuko cy'akazi nk'ubuyobozi iki gikorwa cy'abayisilamu twacyakiriye neza kubera ko ni bamwe mu bafatanyabikorwa badufasha mu guteza imbere no kuzamura imibereho myiza y'abaturage b'umurenge wacu wa Kigarama muri make rero iki gikorwa ni igikorwa cy'ingenzi kuko ni igikorwa gikorewe abanyarwanda by'umwihariko batuye mu murenge wa Kigarama kibafasha kuzamura imibereho myiza y'abaturage cyangwa se kibafasha kuzamura imibereho myiza yabo ba Kigarama ubutumwa nabagenera nuko n'ubundi bagomba gukomeza kutubera abafatanyabikorwa beza cyane yuko uhingamo ko adasigana guteza imbere umuturage w'umurenge wa Kigarama ni ukwiteza imbere ubwacu ni mu gihe ubu bufasha bwaho abaturage 2024 bukaba bufite agaciro k'ibihumbi 700 y'amafaranga y'u Rwanda Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.